Mu gihugu cya Uganda hari umugabo ufite ikibyimba gipima ibiro 15 ku kuguru mu myaka 6 akimaranye kimaze kumusiga iheruru ntigisiba gukura kandi uko iminsi ishira niko kigenda kirushaho kumubabaza. Yitwa Yusufu Nsabirye, umugabo w'umugore umwe n'abana 17. Umugabo umaze imyaka 6 mu buribwe bwinshi. Niki cyabaye kuri Yusufu cyatumye kuguru kwe kungana gutya? Yaba se ari ibyo yaterereje? Ni iyihe mpamvu yatumye amara y'imyaka yose ataravurwa? Dore uko byamugendekeye. Tukimenya inkuru y'uyu mugabo umaze imyaka myinshi mu bubabare budashira, twerekeje mu gace ka Ruweru gaherereye rwagati muri Uganda, tujya gusura uyu mugabo mu rugo rwe aho abana n'umugore we ndetse n'abana be 17. Ni urugendo rwabaye rurerure cyane kuko rwamaze iminsi 3 n'amajoro 3 muri iki gihugu cy'imirambi myiza, urugendo ubundi ntirurambirana. Gusa byageze aho hatubera kure, izuba ryarahatwiciye, imvura iratunyagira. Uru rugendo ntirwatworoheye na gato kuko araho twagize kubera imvura nyinshi, imodoka yacu igwa mu isayo, maze abana, abagore n'abagabo b'umutima mwiza bo muri ako gace badufasha kuyivanamo dukomeza urugendo. Ntitwacitse intege kugeza tumugezeho. Uyu ni Rita, akaba umugore wa Yusuf. Akaba ari nawe rukumbi, babyaranye abana 17 bose. Twabahaye akanya we n'umugore we batubwira uko ibi byose byatangiye. Yusuf amaze kuba umusore yashatse umugore, aba bombi bashakanye ari bazima. Icyo gihe bari batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi, cyane cyane ubw'inkoko n'andi matungo magufi. Babaye aho barakora, igihe cyarageze. Umugabo afata inzira ajya mu mujyi wa Kampala gushakisha ubuzima. Yagezeyo ashaka icyo akora, maze kubw'amahirwe abona akazi mu gihe gito cyane. Umuntu wari umaze kugira abana batari bake yakoraga atikoresheje kugira ngo abashe gutunga umuryango we. Amaze gukura imyaka 2 yahise asezera akazi, maze afata amafaranga yari amaze kwegeranya ahita atangira kwikorera. Yashinze akaduka maze abantu barakayoboka, baramugurira ugatangira gutera imbere, ari nako yongera ibicuruzwa mu iduka rye. Yabonye ko bimaze kumera neza, higira inama yo kujya kuzana umuryango we bakaba bari kumwe, bikamufasha no kutazajya ajya kubareba kenshi mu cyaro kandi ari kure. Umugore n'abana baraje, umugore yatangiye kumufasha muri ubwo bucuruzi, inyungu yabonaga iri kuba. Ibyo byatumye bafungura n'ahandi naho birabakundira. Ritarumaze kumenyera neza ibyo gucuruza, umugabo yaramuhaye. Ibi byari ukugira ngo barusheho gutera imbere vuba vuba, cyane ko umuryango wabo wari umaze kwaguka kandi bagomba kwita kuri abo bana bose. Kugeza icyo gihe umuryango wari umeze neza ndetse utengamaye. Umunyarwanda yaciye umugani ati umubiri ubyara udahatse, arongera ati ibyago ntibiteguza. Bijya gutangira byose byahereye ku gasebe gato cyane Yusufu yari arwaye, arakihorera akeka ko kazikiza. Akanako kari katurutse ku gahiri kizanye ku kuguru kwe, maze aragashima karacika, akaba ari nako kaje kubyara icyo gisebe. Muzeyoyo ubuzuwe bwatandikiriza mpola. Umugabo wanjye yari muzima, ameze neza. Twarabyukaga tugasenga, ubundi tukajya gucuruza, tugakora bwakwira tugataha. Umunsi umwe yaje kurwara gahiri aza kugashima karacika. Kuva ubwo haza agasebe gato, kugeza ubwo nta muntu yari yakabwiye kubera ko yabonaga ari ibintu byoroshye. Agasebe karekeye aho gukura, ahubwo utangira kuziramo ikibyimba. Ko bukeye ukuguru kukabyimba, nibwo rero nafashe akanya mujyana kwa muganga. Gusa nanone yari atarabyimba cyane nk'uko ubu bimeze. Yakomeje atubwira ko kuva uwo munsi yajya kwa muganga aribwo yaratangiye inzira y'ububabare bwe. Yageze kwa muganga bamuha imiti yo kunywa, bamutera n'urushinge arataha. Kuguru kwarakomeje kurabyimba, yatangiye gukeka ko ari abamuroze. Gusa yirinda guhita ajya mu bavuzi gakondo, yakomeje kujya kwa muganga azenguruka ibitaro bitagira umubare yivuza kandi hose atanga amafaranga, ariko byose biranga bibi by'ubusa. Nagiye mu bitaro bya Mbare, njya Bugiri, Ngaga, za Jinja. Yewe sinzi uko nabikubwira, narabizengurutse pe. Nagiye za Naguru, Entebbe, Murago, sinabirondora ngo mbimareyo, kandi na n'uyu munsi ndacyabizenguruka sindakira. Ibyago ntibisigana. Muri icyo gihe agifatwa we n'umugore, bahagaritse ubucuruzi bwabo, maze umugore atangira kwita ku mugabo. Umugore niwe wamuherekezaga mu bitaro akanamwitaho uko bikwiye. Birumvikana ko amaduka yabo yari asigaye yirirwa afunze nta muntu ugeramo. Icyo gihe abana bakuru bari mu mashuri, hasigaye abana bato. Umugore
yarakibasha kugera ku iduka umugabo nawe nuko kubera uburwayi kandi niko bakomezaga gusabwa amafaranga menshi cyane mu bitaro byose bajyagamo umwaka umwe ibiri yarashize bombi ntawuva mu rugo ngo ajye gushabika kubera ibyo bibazo byose iduka ryarahombye burundu kubera kwivuza batangiye kubona ko kuba mu mujyi bitazashoboka hamwe n'abo bana bose bari bafite nuko bigira inama yo gusubira mu cyaro Yusufu ibintu byasaga n'ibimaze kumushiraho ubwo batangira gutungwa no guhinga umugore n'abana bakuru bagashaka abaturage ubundi bakajyana guhinga mu mujyi mu iduka rya rita yageze aho abonye ko byose bizahomba akura umwana umwe mu ishuri ajya kuricunga umwana w'umukobwa yagerageje aracuruza ariko gake gake amafaranga wabo bari baramuhaye yatangiye gushira kubera kuvuza papa wabo abonye asigaranye make yayazaniye mama we maze ayashora mu kugura inka mu byaro akazijyana mu mujyi akabona inyungu nto akaba ari yo bifashisha mu gutunga urugo nari nange nkola nani mukazi musubuzi wante n'imbuzi nafataga amafaranga nkajya goma busiya na za busoga nkagura inka nkazigurisha mu mujyi Ibi ntibyatinze kubera ko byageze aho umugabo we ararimba maze afata amafaranga yose bari basigaranye maze yamuvuzamo amaze koroherwa bamugaruye mu rugo ubu burwayi Yusufu abumaranye imyaka itandatu iki kibyimba kiramubabaza kandi n'uyu munsi kiracyakura ubukene cyamuteje bwatumye abana be bamwe bava mu ishuri abari sigayemo nabo usanga babiri bigira mu ikayi imwe Uzima buragoye cyane mu mpande zose kubona ibyo kurya nabyo ubwabyo ni ikibazo cy'ingume iyo habonetse umugira neza akaba icyo kurya ubwo nibwo bamara kabiri badahangayitse cyane ubwo twajyagayo natwe nitwagiye imbokoboko Uyu mugabo wivuje amafaranga akamushiraho abaganga bamubwiye ko badafite ubushobozi bwo kumuvura ko bisaba ko yajya mu mahanga akaba ariho avurirwa ibikuriwe ni nk'inzozi yumva bidashoboka yatubwiye ko ubwo bushobozi bwo kujya mu mahanga ntabwo yabona ndetse na naho yabukura iki emlago batugamba ngaina kusindika kuyo Umunyamakuru wa Afrimax yabajije umugore indwara basanganye Yusufu atubwira ko atayibuka mu magambo ye yagize ati Akurantinze ebyebise abiyabera mu kudwalira ari n'abana bakuru nayo tebaliho Nabankubishye ni indwara ifite izina rikomeye ubundi twari dufite impapuro byanditseho no ku munsi umwe umwana wacu mukuru we n'undi bakurikirana bari bagiye kumureba aho yari ari kwa muganga nuko bari mu nzira bataha bakura impanuka izo mpapuro zatakayeho icyo nibuka cyo nuko abaganga badusabye gushaka amafaranga tukamujyana mu mahanga twabajije Yusufu icyo yifuza mu magambo ye make atubwira ko icyo yifuza ari uko twamusabira abantu bakamufasha akajyanwa hanze akabagwa ubundi agahumeka ndasaba mwese abankurikiye kumfasha ubu burwayi mbumaranye imyaka irindwi kandi burambabaza cyane abaganga bambwiye ko hanze bambaga ngakira icyifuzo cyanjye nta kindi ni icyo ni ukuba nabona ubushobozi nkajya kwivuza Iri ni naryo sengesha umufasha we ahora asenga asaba Imana yifuza kuzabona umugabo we yakize kubera ko amaze imyaka myinshi mu buribwe budahagarara inkunga yose yo gufasha Yusufu ikusanywa binyuze kuri link ya Giving Life iri hejuru muri description no hejuru muri commentaire ibanza reka mbashimiye mwese mwakomeje gukurikira Afrimax iyi ni inkuru ya Jensi Shamamba mu ijwi rya Ngabo Jean Pasteur